Nkuru nziza, mwiriwe neza? Mwiriwe, mwiriwe. Amakuru yasohotse mu gitondo cyo kuri uyu munsi avuga ko umutoza Robertinho amaze gusezera ku buyobozi bwa Rayon Sport, yaba ariyo? Nibyo, Robertinho yaradusezeye. Twe nk'ubuyobozi bwa Rayon Sport byadutunguye kuko nta kibazo na kimwe twari dufitanye. Umutoza wacu mu gihe kingana n'umwaka akaba rero yadusezeye. Twebwe rero nk'ubuyobozi bufite urugamba rutoroshye mu minsi 10 iri imbere, ubusabe bwe twabwemeye, hanyuma duhita dushaka plan B. Ubu ngubu ikipe ifitwe na Kirasa Ale mu gihe turi umutoza ugomba kuza kumufasha uri qualifié. Kimwe mu byatumye, mu makuru ari kuvugwa hano hanze, mu byatumye Robertinho asezera, bivugwa yuko yari ari gutoza nta masezerano afite, kuko mwari mwarumvikanye ko muzayamuha akabanza agatoza iyi mikino ya Al Ahly, ariko ngo kubwe ngo yabonye bitagenda neza, ngo ahitamo kubasezera. Ayo makuru yo yaba ariyo? Sinumva ko umuntu yajya mu kazi nta masezerano afite. None se yaduteraga inkunga? Nera umutoza wacu twarumvikanye, tugirana amasezerano y'imikoranire, twumvikana igihe agomba kudutoza, ariko kuko ubizi yaje atinze, kandi turi mu rugamba, turi muri course, turi kwitegura, we rwose anatwemerera ko ikihutirwa atari ugusinya, ahubwo ikihutirwa ari ukumenyerana na groupe nshya atarazi. Twakoraga imyitozo kabiri ku munsi, abakinnyi birirwaga hamwe, bakaruhukira hamwe, byasabaga ko n'umutoza agomba kuba ahari kugira ngo amenye groupe afite. Bityo rero nta mwanya wo gusinyisha umutoza twari dufite, byo gufotorwa no gukora ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi nawe nta kibazo byigeze bimutera. Ni nayo mpamvu mwamubonye mu kibuga atoza, mumubona ku mikino ya Rayon Sport ayoboye ekipe. Ayo rero ubwayo ni amasezerano. Nibwira ko atigeze atugaragariza ko ibyo bimuteye ikibazo, ahubwo twe twatunguwe no kutubwira ko asezeye, yifuza ko imirimo twakoranaga ihagaze, ndetse ashaka kwigira muri Brazil. Nka Rayon Sport rero natwe nk'ubuyobozi twakoze inama mu gitondo, tureba ibyihutirwa, turi gushaka plan B yo kuba twaziba icyuho cye. Mu gusezera kwe yababwiye ko ari iyihe mpamvu yatumye abasezera? Nta mpamvu yatubwiye. Nababwiye ko yadusezeye, atubwira ko ashaka gusubira muri Brazil. Impamvu niba muyishaka mwamwibariza. Hanyuma ubwo ku mukino uteganyijwe ku munsi w'ejo w'ikipe ya Rayon Sport na AS Kigali wa gishuti, Kirasa Ale niwe uri buze kuba afite ekipe? Cyane, n'uyu ngubu niwe uyoboye imyitozo. Kirasa Ale se ubwo niwe ugiye gusigarana ikipe akazanayijyana mu mukino wo kwishyura mufitanye na Al Hilal, cyangwa Rayon Sport iri mu nzira zo gushaka undi mutoza? Ariko nabibasobanuriye neza ko twebwe nka komite uyu munsi twakoze inama, twemeranya ko tugiye gushaka plan B. Plan B ni umutoza rero. Umutoza rero hakaba hari amazina dufite, dufite amahitamo menshi yo gushaka umwe muri ayo mazina wadutoza bigendanye n'ibyo afite twifuza. Ubwo rero nitumara kumubona turamutangaza mu masaha make ari imbere. Ayo mazina aracyari ibanga cyangwa mwayatubwira? Of course ni ibanga. Okay, hanyuma amakuru ari hanze avuga ko mwaba hari ibiganiro biri kujya mbere na Mashami cyangwa n'uwahoze abatoza, uyu muvandimwe w'Umurundi, yaba ariyo? Ayo makuru ntabwo ariyo, keretse niba ari uko ari abashomeri ubu ngubu nta makipe bafite, mukaba mubashakira akazi. Ndi kumuyumva mu banyamakuru ndetse no kuri social media, ariko twebwe nta mutoza turabona kugeza aya masaha, nta n'uwo turakontakita. Ubwo ikipe ni groupe nshyashya igiye gutozwa ubwo n'abatoza batatu, n'uwo nguwo naramuka agaragaye, ubwo si ikibazo kuri Rayon iri kwitegura umukino wa Al Hilal? Nta kibazo na kimwe dufite. Staff yacu yari strong, dufite umutoza wungirije ukomeye watozaga ikipe ya Kiyovu Sport, aragumana na groupe mu myitozo, ndetse kandi turi kumushakira uwo bagomba gukorana mu masaha make cyangwa mu gihe gito kiri imbere muraza kumumenyesha. Nkuru nziza, murakoze cyane kandi imyiteguro myiza.